nibyo cyane rwose ubundi ikintu abanyamujyi muturusha ni uburara gusa naho imico imyifatire imigendere turi abambere gusa nyine habaho n'abantu beza hari umuntu rwose ubona ukavuga ati umuntu nubwo ari umunyamujyi ariko azi no kubana n'abantu nk'uyu mugabo uyu rwose kagira inkuru yavamo n'umugabo mwiza sista waza kugira kana aha kuko wajye usokoza uru rusatsi urakora ubusa ariko ntukanze okay uyu musatsi nkukunda kubi ntabwo nakura wajye usokoza se bazi nimba udashoboye kuwogosha uzajye unsokoreza njye nta mwanya nabona abantu mubaze rero uzi ko njye kubwira ikintu uzi ko nasubiranye na mafia izo nkuru zirashaje mu mutwe yanjye nkuko mbere y'uko umenya ko mfite n'ubukwe niyo muntu nabanje nabibwira nta dusigaye tumeze gutya nakutera inkongi gusaba ituki ntiwirangaraho afiya asigaye atwika reka nkubwire gute umubwira mbere yanjye mfa nyine namubonye nihuta mpita numva nyine mpita mbona twahujije kandi afite na role mu bukwe bwanjye uri sister wanjye nyabakiko umuntu ubwira umuntu ariko se si sheri wawe ya keti imwe nakubwiraga umwana nawe ndabona yavamo umugore mwiza murakoze cyane nukuri harya witwa nitwa zahabu ariko mana we uri zahabu koko nukuri karabaye noneho nukuri uri zahabu pe hanyuma kandi isubona ari zahabu nuseka atari njye wari mwese rega ababyeyi bareba kure ni zahabu rwose wajya mu mahanga sitari zahabu ntabwo bishoboka nkawe ntabwo wajyayo excuse me gatoya abangaba batubwiye ko bari burye bananywa wowe urafata iki cyo kunywa mu gihe cyo kunywa mufite umutobe karabaye oya hano nta mutobe uhaba cyo kuze nka fresh juice yaboneka ngo nke fresh juice oya mufite umubasha ariko tuni mubaze mbwira ukuntu uba ufite ubukwe utaratwerekana sheri nyamara abantu harimo urashaka ngo ibiri banga se mu kwereke ni ukuri mwereke amafoto aza umwereke amafoto uzaba se mu mwanda wuzuye wibuka njye uri kugenda ukabivuga ni ukuri dore noneho nzawuzirikana sindakuzi ahubwo se mani uwo nutamenya ubwenge kuri hafi bakongera kugucika seri uzaba wirangayeho wabaye unyereka sheri wawe mani nibyo nkeneye turi kuvuga kuri hafi ya kutusa na sheri wanjye nzanira umubasha urabona uyu muntu atari kugutera isoni umva nk'ibintu aba ari kwa nibyo none se ko ari byazi ntakundi twabigenza ariko barabifite reka bamuze ni banzanira umubasha zahabe reka ni umuntu mwiza na kameze nk'uwo sanzure rero ni karibu mutinye karibu rwose ko mba n'amawuje ariko ndeba ikijisho kibi nk'icy'umurozi ngo umurozi asize aha uyu muntu utagira ikinyabupfura umeze nka ariko umenya warakoranye n'abashumba ikinyabupfura wakoranye n'abashumba mva rero wa mukobwa we ahubwo niwe utagira ikinyabupfura ni ukuri pe umeze nk'abajura bo muri amerika nabo baturuka muri afurika bakagenda nagiye muri amerika nagiye muri amerika bakora ikibirwa bamesa bakoropera abantu ngo bagiye muri amerika nawe rero ntacyo uri cyo zaha uyu muyani we wamumagara ijanga ngo nicirane nawe kate purize kamu dawuni zaha gumana n'abayaya bawe gumana n'abayaya bawe umva na mwana mukuru umva wagashyano njyewe wagashyano uyu mujyi ibintu mwigize byo kuva mu cyaro muza mwigize abantu bafite ubwenge bwinshi cyane zaha uyu muntu njye ndabona atari umukozi ahubwo ndabona ari gatumwa kandi nawe witekerezeho zaha njyewe ndi gatumwa ko mba nasura kare rwose bigenze gutya wahura n'iki mubwire noneho ibi byo ntihatare ibikize kandi afiya namenya ko nakinishije akabebe nk'agatera icyo ntiyizi afiya ariko buriya nta nubwo ajya gukubita ngo wageze ute bwizi nawe ubwo mbikire ibanga bite sekereti ko usohotse urakaye mbona uyu nesha mutwe arangoniza aho anesheje umutwe byahatare ahubwo ukanigendera uretse noneho ko narinzi ko se wari uri mu kiruhuko uyu wa bose si uzi ko uyu munsi se mba mfite ikiruhuko
ariko ikiruhuko tubaha ni cyo kugira ngo muruhuke ntabwo ari cyo kuza hano mu mahoteli oya zabu hari ibintu twashaka kuganira ose ni mwasinze ubundi ubwo ntiwasinze ngeje uzakora akazi neza none se kurakaye hari nabo ndakaye ndi ndabitekereza gushushaka kufite uri nararibone nyamu kuvuga uyu umuntu akubwiye nawe uramubwira ukunze kumwiza kuburanga no kumutima abangiza byose ariko rero kuvuga kwawe sengiye kuzira ko umuntu ambiye nabe namusubiza nirwa no kwirwanaho n'igihugu kirabikora kugira kubaha umuntu ntago guterana amagambo ari byo nawe yaje gukora no kuruhuka no kwa no kuganira ntago twaje guterana amagambo ntabara no kwimana n'umuntu ntago bizongera ariko nawe yarangiye bizongera kuko biriya bintu ntago ntago mbikunda ntago ari ubusirimu ariko si bro nongera gutwana na afya noneho umbwize ukuri musaba mumaze kurambira aho bakamubwira akarakame kandi ubwize ukuri iyo urebye uru rusura rwawe urarubona ujya ureba muri biro ari rwiza urujya ari rwiza bivuga oya ntabwo ari rwiza handi samu boyi hanyuma nanjye ukandeba urambona uba ubona dusa cyangwa mbona dusa yashaka imbere ntabwo dusa ni imibiri yombi twenda kuba inzobere urumva ibyo byose tuba tumeze kimwe urabona ntari hari ibintu ndi kuvuga nagiye kuvumbura kandi ndakeka byaba ari iki none se ahubwo ukuntu mushe muvuga ibintu by'amafi ifi mwatumije iri hehe ko nawe bazanye ya turacyategereje ni ibiza gutungana barabizanye ariko na serivisi nziza bagira mu ife batinze ka gutungana ahubwo ngiye nasabye urushya rw'iminota 40 mbona igiye kurangira ra babwire bayiza urabizi ko njya kugenda bansabye ka telefone suru nayikuzaniye urajya ujya kuri whatsapp kuri facebook kuri tiktok no kuri za instagram zose tiktok bayikoresha gute harimo urufunguzo byose ndaza kubikwereka nsa kubikwereka uzahita ubimenya irafotora irafotora uzajya wifotora utigire gutya ubu ntabwo ari gutya bafotora urabifata gutya ugashyira mu kamera reka tujyamo twese mpamvu ntawagira ntabwo uri burada nta makuru bifiteho njyewe nimbimenya mwese mwarabimishe cyakora gusa ibyo bikuye igihe kandi umva turavukana abanjye ntashye nzi nuko tuvukana njye nawe ubwo niyo turavukana ntabwo dusa wavangiwe reka nkwihorere ugiye muratusa ibiro birangije kandi ifatika ajyamo mana we ni ukuri nzajya arandikira umusaza wanjye wo mu cyaro ndishimye cyane ni ukuri urakoze cyane imana iguha umugisha narabigusezeranyije ibike neza hari abajura batayitwara urakoze mbitse kure cyane ntawahagera urakoze aho ukuntu ukuri ndagushimiye ku bwitange ukomeje kungaragaza inshingano zanjye nizeye ko utazasubira mu mahanga vuba bo mfite ibyumweru nka bine ariko nyuma ashobora kujya gusubirayo kuko hari imari nari natumije ntabwo ziraza tuzongera nsubira njye kure njye kureba ko zaje ni umucuruzi ya ndi umufashion designer se mugabo mwiza kana mama ko mbona umaze kwikesha umaze kwiryoshya ese yamushingura cyayi koze n'indi zaragiye mbarera ya mishingura cyayi koze mbona ukuntu usigaye witwara sinakubwira numve ku ntebe y'ingwe ariko mve ku ntebe y'ingwe sinagwamaga kuri telefone cyagiye nkagura ko ariyo nzaza nyuma y'ibyumweru bibiri ndengejeho iminsi itatu imyinshi se ariko ibyo nari ndimo n'ibijyanye n'aya mishinga nyine wambazaga imirima yo nayiguze narayiguze naguze imirima igera muri itatu miliyoni zirindwi zose narazitanze hajya uramba mu miliyoni zirindwi zo guze imirima ine imirima ine rwose imeza myiza kuba watanze amafaranga make izo umuyobozi yawe nari mfite umukomisiyoneri uzi ubwenge nizere ko ubwo rero hasigaye zingahe umunani se nibyo ugiye kuvuga umunani nizere ko yanjye uri buhita uyampa rero nanjye nkajya gucuruza hajya n'ayahe hari wanyemereye yo gucuruza ni ukuri ko imana zaha urakoze ni ukuri kuva nabaho nawe mugabo duhuye ni ukuri ufite umutima mugabo ndi umusore uri umusore ni we musore nyine duhuye ufite umutima mwiza kurusha ese ibi ni ibiki iyi ngiyi bayita tatuwaje inye tatuwaje
Oya ngiye kubisubiramo na ngiye kwiteranya n'imwe. Nago nibikije. Ni soft y'ubwiza tu. Nasobanura. Ari mwiza byo ntagara kureje ufite n'ibyanwa byiza. Ukoze cyane. Umusirimo. Keri ari kintu nshaka kugusaba umbabarire unyumve n'ukuri. Ikintu nshaka kunsaba. Shandahari. Urabona mfite ikibazo hari aka hari akantu nashakaga gutuma ariko biransaba amafaranga menshi kandi ni ngombwa mbe nyifite rero ejo bundi wambwiye ko wabonye amafaranga 1 million sinzi uburyo wayabonyemo ariko umfashije wanguriza 300,000 Chasiri subwo nkubwire ngo iki Umuje muse uti ayawe yo gucuruza na kwemera haryo cyabuye ukeneye angahe bari Ubwiye ko uzana miliyoni 5 Umva di mama jemse nibyo ibyo nakwemereye nibyo koko narashatse ko nange nabwo amafaranga gacuruza ariko ahari reka nkubwire uburyo tujye kuyatera imirwi sigaranye miliyoni 2 ubwo ndagwimwe na 500 miliyoni 1 n'igice Ani magana atanu nzajya ndategereje ngiye kureba aho imishinga igeze kumero y'ingwe. Usigaye miliyoni zinga? Ebyiri, miliyoni ebyiri. Izindi eshatu ziri he? Shawe uzi ko nangaje. Ngo miliyoni? Ubwo se ubwo uratekereza ko naba nkiyafite kugeza ubu ngubu. Ariko okay, nubwo umbwiye ngo ntabwo uzi uburyo naba narabonyemo iriya miliyoni, ndakeka ntacyo nakubwiye. Ariko sha amafaranga na amafaranga ngifite pe Brian namuhayemo the summer mukeciro nawe namwohereje 400,000 ndumva shize ariko ntago numva kwa Brian ijana no reka ndacyakubwira muri ayo ngayo rero urumva nabajama banje nyine tuba turi kumwe twakonsomye the summer gusa mu mafaranga sigaranye cyabikorawe ndasigaye nk'190,000 ari kurambaza amafaranga ntayakumaza amafaranga kumbaza amafaranga mbaza yo nguha oya banza umbwira aho wazishyize oya reka mbendetse banza umbwira aho wazishyize izindi sheshatu ibyo se wumva bikureba wowe birakureba bitandeba ntago nagusinye utangiye kuzamuka gusinya niyo mpamvu nawe ubonye imwe n'igice nuko wasinye nyine imwe n'igice jyewe none imishinga si yacu zituzanayikorana imwe n'igice yafate ugiye n'ucuruza izo miliyoni zindi sheshatu ndashaka kumenya aho zagiye ibyo nzambikubwira ntabwo ari ibyo kubikomwa kubivugira aga gakanya gushakira iki se mama yanjye imwe n'igice niyo ndaguha 900 ni make keri ni 300 ariko ikirenze kuri ibyo nyine wa mujama nakubwiye n'ubundi nakuyeho ari amafaranga umusaza ndanda yes yanyemereye andi mafaranga urumva ubwo rero tagiti yanjye nicamo urumva wabugize ute nayaguhereza ariko usibye ko ukeneye turasamere yes 300 usibye ko turasamere ni menshi ariko nta kibazo biramutse biciyemo amafaranga nayaguhereza hayo nafata wacuruza gataro wacuruza iki agataro gyeyo mwene runaka none uragira ngo ugende gute oya agataro banza umbwira aho wazishyize uzagura mwibase uranguze inyanya gishoro kirimo ngewe inyanya wishuri gisima nikoreye inyanya none ushaka gucuruza se sibo wambwiye oya nge nzajya guhinga aho ucuruze ndashaka izo miliyoni 5 nagusabye nukomeza kuzamuka gutyo uzi n'ikindi nagufatira indi myanzuro ikomeye imyanzuro yihe nazana keriya muri iyi nzu wowe ngo keriya cyane Ya uzabugize neza keriya kubera ko ndafite ikibazo nashaka nkemure numara kuyabona uzambwira uzabugize neza cyane nzakubwira nta kibazo seri urabizi nacyo nakwimurisha iti yanjye nacyo wanyuma tubana mu byiza no mu bibi na mpamvu rero reka iriya tageti turebe kwicamo yuriya ndanda n'ubundi agomba kumereza andi mafaranga nzayaguhereza kemure ikibazo cyane yego urakoze niyo mpamvu nanjye mba nkwiyambaje reka mba nkwizeye ariko uribagije ko ndi umugore w'isezera keri ya siya ibyo by'amategeko narakubwiye ngo kibijyane iruhande hariya sinshobora kuva muri iyi nzu muri uru rugo ahubwo wowe wasanga keri ya wawe ese ubundi seri ndakumva keri urabizi njye numva ikintu cyagufasha kuko urabona rega ubu buzima bwo hanze ntabwo buba bwiyoroheje urabona uri umukobwa mwiza
Umukobwa mwiza, ufite igihagararo, ufite amabuno, uteye neza cyane. Ahanze hari abatipe bagukeneye. Urumva? Kandi bazi icyo gukora, bafite amafaranga. Mu gihe cyo kugira ngo wenda ube wagira ikibazo, buri umuntu ukigukemurira, njye ndumva ikintu cyaba cyiza. Sinzi nimba naguhereza mapu, nk'igihe ufite akabazo niyo cyaba 500,000. Hari umuntu uburi radiyo kuyaguhereza, kandi ntiyagira ikibazo kindi uhura nacyo, ugakemura ibibazo byawe byose, n'iwanyu ukagira ibyo bafasha bimwe na bimwe. Umva rero mama James, kandi nta nubwo nguhendahenda. Nushaka ucishe make, turebe uburyo twakora, tukishyura iyi kredi, kuko nitishyurwa, iyi nzu bazayiteza icyamunara. Wowe n'abana bawe mwangare, njye ndanda nzaba nibera amasambu yanjye iyo ku ntebe y'ingwe. Amagambo urimo umbwira ashaririye gutyo ngo waduteza cyamunara, bigaragara ko n'ayo masambu ntayo waguze. Ese niba warayaguze ra, tuzajya guhinduza ryari? Ndebwa ndabona wasukuye imisatsi wabaye mwinshi. Zabuze arahari? Tania uzi ko atwite? None ikintu kigeretseho, umuntu wamutenda ngo na nungu ntaramenyekana. Afi burya ngo kabigasekwa nta keza. Numva aheretse kumbwira umukobwa ngo arimo arambeshya ngo namutenda. Gusa mutenda araza. Asikavi, wakwihanganye ukanyitaho? Kubona inda igeze mu zabukuru, ugeze mu gihe cyo kuba yavuka, wanyitayeho ukamba hafi. Tani bivuga ngo inda yanjye, bivuga ngo inda yacu, kuko uyu mwana azaba ari uwanjye nawe. Ahubwo urabura iki? Ukeneye iki ko njyewe mba ntegereje ngo umbwire ngo nkeneye ibi ngo mbiguhe? Subizi ku ifaranga se biba bihari. Ukeneye iki? Nse kucyumva ko yakubeshye, ntabwo utera inda se mbimenye? Afi, ntabwo mvuze ko natera inda, ariko kubera imipango no kuva nshaka icyo nshaka imbere yanjye, nshaka imbere yanjye heza. Numva rero no kwirinda ngomba kubikora kugira ngo mbone ejo hanjye heza. Umva, gabanya ibyo urimo byose, njyewe nkubere umugore, njye nawe tubane, nta kindi gisubizo wawe. Tania, njye nabikubwiye, reka nongere gusubiriremo. Icyo uzakenera cyose nzakiguha, ariko njye ntakikwe nshaka. Werere umwana wacu, icyo ushaka nkiguhe, ibindi byose nta bintu by'ubukwe, sibyo? Afi, ndi umusore uzi kwirinda icyo bivuze. Urumva rero
nzi icyo kwirinda kandi icyo birinda. Ejo wanjye heza rero ngo mukoharanira. Shanda gusetsa. Gusa wowe nyine menya ko atwite imvutsi kandi nubwo atari yawe hari ubwo wenda niya bya bigabirirwamo nta wamenya. Afi mu gifaransa cyacu umugani ngo rilabye kirira londerie. Icyo nakubwira. Et tu veux me dire quoi là? Tania, reka nkubwire iki kintu kandi ngiye kukigusubiriramo. Nshuro yaka. Je icyo uzansaba nzakiguha cyose. Ariko ntiwambere umugore kame. Byose uzabinyake ukeneye ariko umwana wacu kure neza ariko wapi ntabwo nshaka ko uzambere umugore. Kandi ibyo nyihangane niko mbibona njyewe. Umva nkubwire. Warakoze kunyishimisha. Ukaba urimo kuvuga ngo ukeneye umwana ntabwo ukeneye ko nkubere umugore. Shafi, ibyo ntibireka tubyihorere. Gusa urupfu ruri gusoma abantu babiri. La première, Tania kuba yaranyashije igihe ndimo ndamukunda. Ikindi kandi, Calvin kuba yari inshuti yanjye magara. Akava akarenga akajya gukunsha inyuma agatera inda Tania. Vraiment njyewe ni ibintu bitazatunda kuri njye. Bita seketi ko usohotse urakanye. Umva mu yinisha mutwariya ngo ni sorry. Hari izina ryayo yitwa. Okay. Abo watubazwe. Miliyoni zingahe? Umva mama James. Sigaranye miliyoni ebyiri ndaguha imwe n'igice ibyo gucuma. Miliyoni ebyiri? Ebyiri nyine? Yewe da. Ezindi wazishyize he? Kandi.